nongeye kubasuhuza nshuti zanjye aho muri mu bice bitandukanye. Amahoro y'Imana abane na buri wese. Kubageze kuri channel yanjye bwa mbere ndabasaba gukora subscribe, like, share, munatange na comment, bizajya bidufasha kugira ngo tubashe kungurana inama no guhana ibitekerezo ku buryo butandukanye. Hanyuma mukande no kukazogera ka notification kugira ngo video zanjye uko nzajya nzishyiraho zijye zibasha kubageraho mu bantu ba mbere. Mbere na mbere rero ndagira ngo nshimire abantu benshi bagiye banyandikira inbox. Gusa nabasaba abantu banyandikira inbox ko bajya babyandika muri comment kugira ngo n'abandi babone ibyo babajije, wari ufite icyo kibazo gihwanye n'icyo mugenzi we yabajije, kugira ngo ategereze ko nishyura bose bagahabwa ibisubizo hamwe. Ubwo rero ntimuzongere kunyandikira inbox, mujye mubishyira muri comment, bizajya biba byiza kurushaho. Uyu munsi rero ngiye gusubiza abantu bahurije ku kintu kimwe ari benshi. Tugiye kuvuga ku musatsi, ku ruhu rwo mu mutwe. Abadamu bararembejwe, baruhijwe n'imvuvu cyane. Hari umwe wambwiye ngo agira imvuvu akagira kwishima ari uko yavuye muri salo nko kwisukisha. Abadamu cyangwa abakobwa bajya bagira icyo kibazo cyo kuzana imvuvu mu gihe bavuye kwisukisha, ziriya ntabwo ari imvuvu. Kiriya ni ikibazo giterwa n'uburyo baba babakuriye mu gihe babasuka, uruhu rukababara rwarangiza rukomoka. Uko umubiri ugenda usubirana ukagenda wongera kwirema, rwa ruhu rupfuye baba barakweze rugenda ruvaho, ari rwo rutera kwishima ndetse no kuvuvuka. Ubwo rero ibyo ngibyo ntabwo tubyita imvuvu, ariko kandi nabwo hari uburyo mwakoresha kugira ngo kuriya kuryaryatwa icyo gihe urwo ruhu rupfuye rutangiye komoka, uburyo mwakoresha kugira ngo mwoye kwishima mu mutwe. Nibwo buryo ngiye kuganiraho muri rusange, kimwe n'abantu nyine bafite imvuvu zananiranye bakoresheje ibintu bitandukanye bikanga, kuko impu z'abantu ntabwo ari zimwe. Ariko nubwo atari zimwe, abadamu hari amakosa menshi tugira ngira ngo dukosore. Ikosa rya mbere abadamu tugira, dushaka ngo nimba umuntu ababwiye ikintu cyo gukoresha, mushaka ngo mu minsi 2 mu cyumweru se ngo bibe byarangiye, icyo kibazo mwari mufite kibe cyarangiye. Ntabwo ari byo rwose. Abadamu n'abakobwa ndagira ngo mbasabe mujye mugerageza kwihangana mu gihe murimo mukoresha, mugerageza ikintu gishobora kubafasha ku ruhu rwanyu, mutegereze igihe muboneye impinduka nziza. Mwoye kurashinga rwose ngo se ngo ibi ngibi ko nabikoresheje bikanga. Oya, mujye mwihangana mutegereze please. Ndabizi nyine abadamu baba bashaka ngo nimba wenda arwaye ibiheri yisiga amavuta uyu munsi bibe bihindutse, ariko si byo, kuko impu zacu tuba twarazisizeho ibintu byinshi bitandukanye. Iyo rero umubiri uruhu ruhinduriye, kujya kwakira cya kintu gishyashya bisaba igihe kirekire kugira ngo ubashe kubona result nziza. Mujye mugira kwihangana rwose, nzi ko ibintu mbabwira byose bizagenda bibafasha. Nababwiye ko nzagenda mbabwira ibintu byinshi bitandukanye, wenda ntihakazajya hagira uwibaza ngo se ko yatubwiye iki akongera akatubwira iki, turafata ikihe tureka ikihe. Oya, ni byinshi cyane bigiye bitandukanye. Impamvu ngerageza kugira ngo tubisangire tubiganireho nuko uri muri iki gice ashobora kukibona, uri hano ntakibone. Niyo mpamvu mvuga ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo buri wese icyo yabona hafi ye aba ari cyo yakoresha, kandi twese bidufashe ku kigero kimwe. Uyu munsi rero nongeye kugaruka ku kibazo cy'imvuvu zo mu mutwe, kuvuvuka ko mu mutwe no kwishima. Waba wisukishije, waba uvuye muri salo, waba utunze natirere, ni ibintu biri rusange tugiye kureba aho twakoresha. Ndagira ngo mbanza tuvuge ku ikosa rya mbere abadamu bagira, ugasanga imvuvu zabo ntizishira mu mutwe. Ikosa rya mbere ni irihe? Ntabwo wenda nabyita ikosa, ni no kutamenya wenda ibyo wakoresha, ugasanga nyine ntabwo uruhu rwawe rusa neza, uhorana kwa kwishima ndetse n'imvuvu.
ikosa rya mbere nari mvuze ni ibintu byo gukoresha ibintu bitandukanye mu mutwe bitagendanye, ugasanga ukoresha ikintu kiri natirere, wenda ari amavuta, ku isabune ugakoresha isabune ifite chemicals, cyangwa ugakoresha isabune iri natirere ugakoresha amavuta arimo chemicals. Biriya bintu ntabwo bigendana, niyo mpamvu ushaka kukubwira amavuta wayakoresha ntibigire icyo bihindura ku ruhu rwawe, ugakomeza ufite imvuvu ndetse no kwishima kubera ko wakoresheje isabune itariyo. Ubwo rero ndagira ngo tuganire ku bijyanye no kugendanisha ibintu kugira ngo bitubyarire ingaruka nziza, duhagarike kwishima no kugira imvuvu. Ndagira ngo rero mujye mukoresha bifiri, ni amavuta afite n'isabune yayo, aboneka muri farumasi iyo ariyo yose. Utazabasha kuyabona, kontakite zanjye ziri aho ngaho, mwampamagara nkabasha kuyabagezaho. Yaba isabune irahendutse, yaba amavuta arahendutse, kuko hari n'abantu ushobora no kuyabona mu mashopu acuruza amavuta, naho mwajyamo mushobora kuyabonaho, mushobora kuyabonamo ndetse n'iyo sabune. Ni ibintu byiza cyane, ubwo buri wese nibimworoheye kubona ku bintu bitandukanye ngende mbabwira, ajya akoresha icyo yabonye hafi, ariko ikintu cyo kumeshesha mu mutwe ari amashampo arimo chemicals, warangiza ugashyiramo ayo mavuta, wenda mba nakubwiye akiza imvuvu, nta kintu bishobora kukubyarira. Nta rizati uzakomeza wishima, kuko ya sabune wakoresheje irimo chemicals ituma uruhu rwawe rukomeza kuvuvuka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo mwite ku isabune mukoresha mu gufura mu mutwe, munite no ku mavuta mukoresha, mwoye guhindagura. Yewe ntabwo njya nkoresha shampo cyangwa amavuta shampo, uko ni ukuvuga ngo iyi sabune mbabwira ikubiyemo byose. Iyo uyifurishije mu mutwe, umusatsi urarekurana, ntabwo ufatana kwa kundi abantu batinya wenda gukoresha amasabune, ugasanga wenda iyo ufurishije isabune mu mutwe ugasanga umusatsi urizingazinze cyane, uhitamo urusokozo bikagorana. Iyi sabune mbabwiye ni isabune ikoranye uburyo bw'ubuhanga cyane, ku buryo ibintu byose irabifite, kandi ni isabune iri natirere 99%. Ibiyikoze ikozwe na tifri, ikaba irimo na olive oil, ni ibintu bitandukanye ariko biri natirere byiza cyane, n'ubusanzwe bisanzwe ari umuti. Ubwo rero ibintu mubigendanishe, ntihazagire umuntu ongera kuvuga ngo se kuba tubwiye amavuta tukayakoresha ngo tukaba turadukomeza kwishima. Ni ukuvuga ngo hari kimwe ukoresha kiri ronge, ukoresha isabune itariyo cyangwa ukoresha amavuta atariyo. Yes, ibyo bintu no mubigendanishe, mubyiteho bantu, hatazagira umuntu uvuga ngo mbarangira ibintu bitari ibyo. Ibintu byose mbabwira birakora, mbanza no kubigerageza byose mbere yo kugira ngo mbibaganirizeho. Nta mpamvu zo kwibaza ngo se kutubwira ibintu bitandukanye, nzababwira byinshi cyane kugira ngo buri wese ikimworoheye kubona ajya bari cyakoresha. Ubwo rero ndumva uyu munsi ari ibyo bintu nagira ngo tuganireho. Mukoresha ari amavuta, ni amavuta meza atuma umusatsi ushayininga, umusatsi ugahumura, mu mutwe hagahumura neza cyane, ku buryo n'ikibazo cyo kwishima kirarangira. Ndetse n'iyo sabune ntimwongere gukoresha ibintu birimo chemicals ku bantu bagira imvuvu. Mukoresha ibintu biri natirere, mubyiteho, ujye ugendanisha isabune n'amavuta, please. Nta kwishima ukundi, ntabyo. Ndetse no ku mubiri usanzwe, ino sabune ni number 1 mu kuyikaraba. Ni isabune ihendutse cyane, ni isabune ihendutse iboneka ahariho hose, please. No ku ruhu, ku muntu ufite uruhu rubi ajya akoresha ino sabune, kuko amasabune afite imihumuro inshuro nyinshi. Imibiri y'abantu benshi kuzana ibiheri, kugira uruhu rutanogereye, biterwa n'imihumuro iba yarakoranywe muri ariya masabune dukaraba. Nimba rero ubona uruhu rwawe rudahinduka, menya amavuta ukoresha, umenye n'isabune ugomba gukoresha. Ibyo bintu byiteho nabyo. Iyi sabune rero no ku ruhu ni iya mbere rwose, uwashaka kuzajya anayikaraba, ntabwo ari yagenewe umusatsi gusa, niyo gukaraba umubiri wose, byaba ngombwa no kuyikaraba umutwe ukayikaraba. N'abana bacu mwirinde kongera kubakoresha amasabune y'imihumuro adakoze. Ntabwo ari ukuvuga ngo isabune y'umuhumuro iyo ariyo yose, niyi irahumura, ariko ni ukuvuga ngo nubwo ihumura, umuhumuro wayo nta chemicals irimo, ikoze uburyo bwiza cyane. N'abana muba ariyo sabune mujya mubakarabya kugira ngo boye kugira ibintu byo kwishima cyangwa kugira gute kuzana uruhu rubi, cyangwa ikibazo cyo kuba umwana yagira imvuvu akiri muto ku mpamvu z'ibintu mu mukarabya
mumenye uburyo mugomba gukorera abana banyu nabwo amasuku kugira ngo badakurana icyo kibazo. Murakoze rero, naho ubutaha, mwibuke mukore subscribe, like, share na comment ndetse no kuri kariya kazogera. Ubwo naho ubutaha, murakoze, bye bye.